Papa nyine yanshutse, naje gusaba amazi anjyana mu nzu. Mvunyishije ukuri, njyewe muhungu mwene atemba hasi, nibwo ngiye gukubita umuntu nkamunyarira, nkamunera. Ewe we, ariko ndanyota cyangwa? Ariko bari, ariko barijijisha, barijijisha, barijijisha. Ariko se korana wanjije wese urarinda ujya kuvango ntawe. Injiji ni wowe. Erererere, mbega none bako mu Rwanda mugira abakobwa ya. Mureke gutongana. Siga. Mwese mureke gutongana. Itonde manze nkubwire, itonde manze nkubwire. Ngaho. Ngo ntabwo yasabaga umunyu. None se nyimba utasabaga umunyu, ago mafaranga wasize muri ago mabere, nyimba agabaga zahabu nibiki, nyimba agataga utaje gusabaga umunyu? Ntabwo nari nzi ko abagabo b'imbwa namwe mwikina. Urakabwakaguze nabi iwanyu, ubwo nawe wavutse ko ngo wanjijiwe. Hoya, mube mwitonze. Ahubwo nawe uba uri gusebya umugabo wawe, uraza gusaba umunyu w'ijana. Ahubwo ndi kumva ibibazo byacu Ahubwo nagakuramo. Oya, kambere ari wowe uri kuvuga ngo yaraje hano ngo umuhanga amafaranga y'umunyu. Y'umunyu. Nuko nkuzi. Yahawe ukunde sinzi hehe. Reka mbanze nkubwire, muyobo, muyobo. Iki? Ceceka, ceceka, wibeshya, wibeshya. N'uyu mukobwa kandi arasebye. Reka nkubwire. Usebeje n'abagore bagenzi bawe. Nta mugore usambanira ijana ry'umunyu pe. Nyaha, yewe yewe, cyakora. Uyu mukobwa mama. Itonde nkubwire. Aha. Uyu mukobwa ntabwo wamuha igiceri cy'ubuntu ngaje ngo kugira. Ariko njye nayamuhaye, izina ry'Imana, muhaye amafaranga inoti y'1000. Ariko akureho 100. Nawe yakureho 100 ni ubuntu. Oya, ntabwo ari ubuntu. Ni izina ry'Imana. Koresha mama ukuri. Bisugi inde? Ha, koresha ukuri. Wa mugore we rero. Oh, Rero ukuri. muyobo, ntabwo ibyanyu nabishobora. Reka mbasezere, ahubwo ndi kumva. Ubu mbese uragiye n'amafaranga yanjye urayajanye? Bye, muyobo. Genda, ariko usebeje abagore bagenzi umuntu Urayajanye? usambanira umunyu. Urayajanye amafaranga yanjye? Oya, umuntu usambanira umunyu koko. Wabibonye ko ntwarega amafaranga? Wabibonye, ahubwo. None se ku cyatwaye uri kureba kandi uri umuyobozi? Oya, ibyo ntabwo binda, ariko niwe wamwiteje. Sawa. None uragendwa n'iki wewe? Urabyibagiwe se? Eka, ntabwo nabyibuka, gasuku urumva nabyibuka. Shaka y'umutekano. Aya y'iki? Y'umutekano. Ah, bariko noneho nagorwa we, ako ntabwo ako ndarotaga da. Urashaka ngaga y'iki? Ay'umutekano. Ego ko Bikira Mariya warongowe na Yesu ukabyara, ego ubuze ngo iki? Ay'umutekano. None se ubwo amafaranga agasiga uvuye mu myanya y'intoki hano, nongere ntange n'agandi mafaranga aragajanye, none ngo mpa n'agandi? Oya, none se- bankera. Ni njye nayamuhaye kandi nawe ibyo wari uvuze. Reka rero nkwereke, reka nkubwire, wenda tworoherana. Genda uzagaruke ejo, kuko umukobwa arayajanye yose. Oya, ejo ryari? Ejo ryari? Ujaze wenda nkasanga hera 6h, nako 12:00. Nabwo ni Ara, nkusangana nako n'abandi. Ndabyibutse, ntuzaze 12:00, nzafite umushyitsi. Uzaze. Sinabikubwiye. Ya, Ibyawe ase gabanyomonwa wewe. Ah, ase watu uzaze ejo nka 8:00. Kandi bazagufunga. Inde? Gereza ni y'abagabo, ntabwo ari iy'imbwa we. Akira, ejo bazagufunga. Inde? Amamaga imbaze nateze nteze ise nkarara mpfuye. Ubwo ejo sanga nzaba nakugeze. 8:00. Nzasanga wanaye. Ngaho genda, genda. Kangenda, ariko ninyaga. Genda, genda, genda. Cyangwa gusanga Genda. Abayobozi b'iki genda nikigende mbenge mbangire. Kanigende. Nari nkutanze kugenda. Oh, shigenda. Amafaranga karindagire. Ajya warambwiye ngo iwanyu ni hehe? Irubona. Ubona se ni muri za Kigali ariko. Ni rugana hehera. Ni muri za Kirehe. Buriya buriya rero hari aho sinjya nkunda kuhatemberera. Ari gusa nyine ikintu kinshimishije ni uko twese twahuye dufite inyinya. Hano ni iwawe. Hano niho mu rugo iwanjye. Ibirahure birimo ukaba umwirata wo uba ahantu heza. Ndabona cyokozamo imbere ndabona hakoze ariko nta. Erega muri iyi nzu nziza ni icyo uyiririyemo. Ntabwo inzu nziza ari amarangi n'ibirahure, kuko ibirahuri n'ubundi inzara yakwica ikaguha nyoko. Ariko ushobora no kugerageza ugashyiramo ibirahure basi. Ibirahure? Ndajya kugura ibikarito menshi. Oya, nkubwiye ibirahure ntabwo nkubwiye. Ibirahure bimwe bya filime. Yego. Ariko imodoka nikora impanuka umunsi umwe nzayamfata ikirahure. Oya, uzajye kubigura. Ndajya kubigura. Apana kubyiba. Ntazi ubwo bwiba. Reka njye ntago nakiba. Umuntu nkanjye wihaye. None se nagukora? Njye ndakora gata. Ukora iki? Njyewe ndi umuhinzi, noneho hari n'akazi bagiye kuzama ko kujya nkina amafilimi, nkagira ngo bana bimwe bya boyika. Ibona byo ndi kubikoresha. None se nimba uhinga ibyo by'uhinga kuki udakuramo udufaranga duke ngo. None se no metalika nayiguza me? Yewe data we. Yewe naho ubundi se shahu. Yewe nakasamutwe. Bwite. Ikuzimu gagakubitwa n'inkuba kuva nava kuba Imana yandema ikamagarika kuri iyi si, kuva Imana yanshyira kuri uyu mubumbe w'isi, mvunyishije ukuri njyewe muhungu mwene atemba hasi, nibwo ngiye gukubita umuntu nkamunyarira nkamunera. Ewewe ariko ndarota cyangwa ako wenda harimo ndarota uyu narinde cyangwa ntabwo ari we? Reka ntabwo ari we. Imana yanjye Ntabwo ari we waretse nawe. Bivuze ko ni gukoreshwa n'abadayimoni. Ubwo birenze no kuba abadayimoni, ubwo watabanyutse, wasinze, Yewe. Ko mbona n'imikandara ya gwenge yarindagira amacinya. Ibyo ntabwo bikureba. Icyo mbaza. None se muze ndakubaza. Wewe. None se waje nkajya kugurira kuma hariya. Kagurirwa isanduka. Ese ko ndi kumva none warunguye ra. Njye nakubwiye ngo icyo nanzuye njye nawe. Icyo wanze njye nanjye njye nawe. Ndashaka ngo umbwire. Ushinguka uhagarare hano. Ahangaha. Ngwino ariko ntacyo gutwara. Nyewe. Inde se? Umenye ko hano ari mu rugo rwanjye utaza kumvogera. Umuhungu mwana atemba hasi kuri 40. Atemba ku nkingi z'amahwa. Temba ujya muri wese kanyagirwa. Ngiye kukubaza. Urambaza iki? Umwana wawe se hano handitseho izina ko ari umwana wawe. Tubare imyaka. Tayane imyaka. Waramubyaye se ngo azasazire iwawe. Irongo muntu yiwe iri hehera. Iba mu ntoryi se turebe. Ziba. Ese waba urekeye gusoma ukambwira ikikugenda? Angasoma inzobe. Niki mbaza. Arine. Waje hano mu biki? Yaze mu biki? Waje hano mu biki? Papa nyine yancutse naje gusaba amazi anjyana mu nzu. Ntabwo mwagize? Reka nta kintu cyabaye sigaho. Urabona umuntu ungana nanjye ndo gufata umwana. Ntago byavunose wabikoze. Gatsindwa n'iyandemye. Nagatsindwa n'iyandemye. Njye ntukanjijishe. Mwana ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera. Ku izina ry'Imana niba ari yo mu gihugu. Yo mu gihugu cyo mu ijuru. Uyu mukobwa wanjye ma 3 miliyoni. Nguhe 3 miliyoni, 3 miliyoni. Niba utazimara. 3 miliyoni. Nyereka diporome Ndahita yiwe. mubagira ibisiga. Mpereza diporome yiwe nguhe 3 miliyoni. Enye. Diporome ye. Diporome iri hehe? Ubundi umukobwa iyo yize akarangiza amashuri. Aha, icyo kirumvikana kandi nabwo nta bya 3 miliyoni. Wese ufite aya mashuri? Inde? Wowe. None se njyewe uje ku none uri kuzinyaka ko wahabaye izihe mpamvu? Nakubwiye ngo 3 miliyoni ntabwo zijya munsi, bitabaye ibyo nahamagara abapolisi. Nakubwiye ngo 3 miliyoni nanjye sinzijya hejuru. Muri mubi ki? Muri mubi? Eh? Muri mubi. Reka nkubwire rero ko ibintu bimeze, uyu musaza. Oya, wivuga uwo uyu musaza wibagirwa ibyo twavuze. Nyine ndaje nabyo mbigukemurire, ndaje mbigukemurire, ibyo birakemuka. Ahubwo itonde wumve nyine, ariko sitonde. Uyu musaza araje ambona hano, uyu afata umutwe ashyira ku gisiridiyo gutya ngo kiri ngo nyema ngo kiri kuvuga ngo bakigize ngo bakikaguye. Ariko narakubwiye. None itonde wumve, itonde wumve. Ashyize ugutwi ku gisiridiyo, yumva nyema ngo nyema kiri gutuza, nyema kiri kuvuga, ntumbaze ngo ni ngo 3 miliyoni ngo kirimo ngo Oya. kuvuga da. Ariko nagiye kuva hano nakubwiye ngo iki? N'ubu ndagarutse ndamuhasanga. Inde? Muzehe. Uri kubona ari wa wundi. Muzehe, vuga ibyawe. Muyobozi, ikibazo cyanjye kimeze gute? Niviriye kwa musaza ucuruza ikigage hari inyuma mu gikari. Rasa ku ntego. Mu gikari. Rasa ku ntego nyine, vuga. Ehe. Njyewe ndakaze mu gihe ngeze hano, urazi ko uyu mwana ari ni umwana wanjye. Uwo ni umwana wanjye, ndabizi. Uyu mugabo ibintu yikoze, njyewe naramubwiye ngo agahuru k'imbwa hari igihe, hari umunsi kazashya. None nakubwira guhera uyu munsi kamuhiriyeho. Mu bigaragara umwana wanjye ntabwo yujuje imyaka yo nta myaka yo gusambana. Ntabwo akuze. Ngo Ntabwo afite imyaka 11. Afite imyaka nyenyenyenye. Cecekaho, ibyawe byarangiye. Muyobozi, ikintu Itonde nanjye wamfasha. nisobanure, itonde. Wisobanura Inde? amafuti. Ntabwo ari amafuti. Oya, reba ahubwo umwana wafashe, reba umwana. Ako ubundi waje wariye ruswa? Mugabo. Nta ruswa nariye. None se wakitonde nanjye nkagambaga rero. Mugabo, imyaka 9. None ajya no kubona uruhinja reka kagiye kutaganyuka ararira. Bivuze yuko uyu Ariko buriya ntanakibomora njye, ntundebe gutya. Bivuze yuko uyu mwana w'umukobwa amufashe ku ngufu. Ego. Inde? Wowe. Yafata ku ngufu umwana, ariko none akomewe n'amakonja. Imyaka 9, mugabo, muhamagare polisi. Inde? Polisi. Yaba ehe, ntabwo ari njyewe, ariko utaza kuvuga ngo nayo ndayigura, reka reka. Ndana ko umwanya telefone ntabwo uruta n'umwana wanjye. Ntabwo ruta n'umwana we, reka mubwire, umva mubwire, njyewe uko ngana guca mama bisuki, uyu mwana w'umukobwa sinigeze mukoraho, yaje asaba amazi go kunywa. Oya. Nagamuhaye. Yewe mukwegera hano muko, bagufashe ku ngufu, ntibagufashe ku ngufu? Ntabwo bamfashe ku ngufu. Vugisha ukuri. Oya. Ntabwo bamfashe ku Ntabwo ngufu, nigeze nizanye, mbikora. naje nje gusaba amazi yo kunywa. Byonyine. Ibyo by'amazi ntabwo bibara hano. Muze wa Musanze. Mu nzu. Karinda jya karinda, umva ko wa makinyawe, ntabwo sana dukutanya hano dusohoka. Mu nzu. Menye. Ca hano tugende, muze. Inde? Sinjye nakubwiye ngo ufate uyu mwana. Yamaye nk'isuka rutamenya. Wumve. Buriya rero ntabwo buriya rero kera mu ntambara yo muri Fikaramu nakubise abagabo 15, 7 barirukanka barancika. Buriya wewe buriya ntabwo bizi. Banza wumve ibyo by'abagabo 15 hano. Sawa. Mwiriwe. Komera ye mwana, umeze ute? Muyobo. Nangushe. Garuka nkubwire, nagushaka. Umujyane. Ko w'inkurubana koko w'inkurubana. Mujyanye he? Yego. Mujyanye mu butegetsi. Wakomewe n'amavunja cyakora. Yafashe umwana w'abandi ku ngufu. Afite imyaka 9. Kandi nawe wasanga yaragufasha. Ariko numva uno musaza adafite amanyanga, afite 11, afite 9, yerere, ariko Wowe uzanwe n'iki hano wawe? Iki ubaye iki? Njye yaneye inda. Uzagabire. Umukobwa yamuteye. Itonde musore, umugore w'abandi umuteye inda, umwana w'abandi umufashe ku ngufu. Cano tugende. Yewe data we, wanjije bakabwira tukarindagire. Umva wa mwana we, rero ukuntu gahunda zimeze, uri kumva? Ubu nta kindi, uriya muhungu ikintu ugomba kujya gukora ni ukugenda. Njye nawe turazinduka mu gitondo, ugende wowe ariko uvuge ko byabaye, urumva? Rero Muzehe, yego, komere komera. Amakuru. Yego. Umuhagaze imbere y'inzu yanjye se bimeze bite? Ntabwo uzi ukuntu byagenda. Ngo bite? Aha se bite ko muri hano imbere y'irembo ryanjye? Nyine ukuntu bimeze, wa muhungu wawe usanzwe ukodeshamo hano. Ari hehe se ahubwo? Tuza tuza. Ko mbona se harangaye nta muntu uri? Reka turakubwira ibyo. Yari amaze iminsi yarigize kasamutwe, ngo niwe muntu ngo wari warigize menya impene, menya imfizi, iki, buri kanya nyarusha akatanya abana, buri kanya nyarusha akatanya abana. None umunsi mashini iramusamye, ngewe mwene temba hasi ndamwifatira neza. Umusomyi ute se? Cyane da. Uramufasha? Agira ibiki se? Ubu abapolisi ubu bamurengana hariya. Asiga inzu yanjye idakinze? Uyu mukobwa sinamubwiye 2019 nyine. Wese kari hano mu gutya ahubwo bimeze bite? Yakorewe ihohoterwa. Bari kumwe nawe? Mfite amubyeyi 2019. Ese uyu ngubu baramuhoza? Afite imyaka 6, umwana kwangiza. Kujya kwifata wakaza hano. Mwiriwe. Bite se wowe? Nawe umaze gutera intasa n'uyu kanya. Yewe bimeze bite se? Umugabo wawe ngo yahohotewe. Yahohotewe, nanjye reka nawe bisigaye mbikora. Bijyana hehe se kataranangira? Ntabwo ari ubwishyura. Ahubwo mbizi yaranyirukanye, gerageza kuba nawe. Yarakwirukanye? Yaranyirukanye. Ariyo. Reka nkuremo utuntu twanjye. Wumva ariko utuntu twawe se hano wowe ca aha ngaha. Nta nubwo arananyishyura, reka nkinge inzu yanjye. Harya muze ngo bamutwaye? Yewe, bamujyanye mu bapolisi. None se nyir'ibyo, ubu kwari uranyirukana nta n'ikintu ntiyangiza. Ese njyewe ibyanyu kumbe naje kumenya ko utari n'umugore ahubwo wari waje ufite ibyari byakwiye. Wajyanye agahinda, wajyanye agahinda. Imbere y'irembo. Ubwo rero we niba bamutwaye umunyacyaha wawe. Ukuntu bimeze, uyu mwana wanjye mu gitondo. Jyana n'umwana wawe umujyane bajye kumusuzuma. Bamufunge. Madamu, nawe cishe. Bamunoze amaraso. Genda uzajye kureba umugabo, uzajye kumureba gereza.